afite urufunguzo ko yifungiranye gusa ari nawe rero reka nkubwire uramvanga mu mutwe ukancanga mu gihe akanya kamwe mba nzi ko turi kumwe warangiza ukanyihinduka ukazanaho uburakari uzi ibintu wakoze ariko nakoze ibiti ni njyewe wamurashe se niwe nyataba ari wowe witambitse ntabwo njyewe nari mfite gahunda yo kurasa ndetse nyine ariko yarabibonye ko isasu ryaturutse muri wowe umwinjiramo kandi urabizi neza ko twari tukiri kumuganiriza yari atarafata umwanzuro wo kugukunda neza aka kanya rero agomba kwitekerezaho tukamureka akabanza agafata umwanya ibintu byose nabishyize ku murongo ibyangombwa byose ndabifite Anita nk'uko mwamunyemereye ubu aka kanya ndamukeneye ariko nyine ntawe wamukwaye ndashaka kumujyana ajye kwivuriza mu Bwongereza yombi iyi mikino yahaganda irambye ariko ni iyihe mikino basi none ngo nupomora urugi umutera urushinge umujyane njyewe ariko narabyanze njyewe sinkuri inyuma ngikorere nyine ariko wakabaye nibura umuretse nibura nk'iminsi ibiri basi ibi bintu muri kubitwara gakeya ntacyo ntakoze buri kimwe cyose ibaze none naho ngezaho n'amaraso kubera umukobwa none uri kumbwira ngo arafungiranye ibintu byo kumbwira ngo arafungiranye nta nubwo ngiyeho aka kanya nshaka kubyumva ndagiye ariko ningaruka unyitege twumvikane Fabi twumvikane utuza ko ale umva nkubwire erega njyewe reka nkubwire urabizi ko nta wundi muntu Anita yaremewe ni ale ariko kumbwira ngo uragiye urongera kugaruka ndabizi wazuzanye Fabio urabizi icyo nshoboye gukora mbabarira mwituma nongera gusubira mu bihe mazemo iminsi ngaho ndebera wa mujinya wawe ugirane ariko sinabikubwiye neza nkabigusobanurira warekeye aho ko reka nkubwize ukorane reka kurakara ureka kuzamura umujinya wawe kuko icyo wakora cyose ndakizi kandi noneho mva n'uburyo butangiye kubinshyiramo kandi uzi ko ndi ku ruhande rwawe none ubu mbishyire kurinde nyine ndabyumva ariko nawe muhakanya ni umuntu afite igikomere sibyo mu gihe nta kindi kintu twabasha gukora aka kanya yitekerezeho nibura agahe gatoya ubundi uzaza ukora ibyo ugomba gukora ariko kumbwira ngo uragiye ugiye kongera kugaruka ubu ndabizi wazuzanye intwaro ugasanga uranyishe kandi nta n'ikintu nageze ngo arebe ukuri ko Imana ujya umbabarira reka kurakara ushyira umujinya wawe ushyire hasi ubashe kuwukontorora sibyo ubundi mwanjye Fabiola uri mu nshingano zo kugira ngo Anita babane genda bikurikirana ariko reka kurakara cyangwa ube wakongera kugaruka ufite intwaro kuko buriya nanjye ntinya gupfa Fabi nimba ubitinya kora icyo ugomba gukora kuko njyewe arubona ubu nanjye nta mutima mfite buri kimwe cyose ndagifite ariko igikurikiraho n'uriya mukobwa nkamujyana nk'uko rero utinya gupfa nta muntu utabitinya nanjye urabizi neza ko ndabitinya nubwo ubona nabikora nakora buri kimwe cyose uko ntinda hano gato cyane ko nanjye ibyanjye bishobora kujya kugaragara atansiyo rero iminota n'amasaha n'iminsi bigirirwe muri wowe ariko ukora icyo ugomba gukora sibyo nta bintu byanjyewe kuri iyi nshuro yonjetse mu gitondo mbona imbabazi zawe nshya iyo nzamura amaso hejuru mbona urukundo rutagira iherezo urukundo rwawe rurarenze byose rurakomeza rurankoza data uri umurinzi wanjye nzahora ngushima izina ryawe naho ntanyura mu bitotsi by'urupfu naboba mfite kuko uri kumwe nanjye inkoni yawe n'uburoso bwawe binzanira amahoro atagereranywa urukundo rwawe rurarenze byose rurakomeza rurankoza
kindi cyizere mfite. Ijuru n'isi bizashira, ariko urukundo rwawe ntiruzashira. Urukundo rwawe rurarenze byose, rurakomeza rurankoza. Data uri umurinzi wanjye, nzahora ngushima izina ryawe. Mwami ni wowe nshigikiraho, nta kindi cyizere mfite. Ijuru n'isi bizashira, ariko urukundo rwawe ntiruzashira. Urukundo rwawe rurarenze byose, rurakomeza rurankoza. Data uri umurinzi wanjye, nzahora ngushima izina ryawe. Wamimana ijuru ndaje imbere yawe, mfite umutima wuzuye ishimwe. Wangijije mu mibabaro, wampaye urukundo rudahemuka. Urakomeye, urakomeye, Imana yacu irakomeye. Nta wundi nk'Uwiteka, Imana ishimwe iteka ryose. Wampaye umucyo n'icyizere, gusa igihe cy'umwijima. Indirimbo yanjye nishimwe, kubera ubuntu bwawe budashira. Urakomeye, urakomeye, Imana yacu irakomeye. Nta wundi nk'Uwiteka, Imana ishimwe iteka ryose. Nzakuririmbira iminsi yose, nzavuga ibyiza byawe, kuko wampaye ubuzima bushya. Nzahora ngushima izina ryawe. Urakomeye.